Twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Vibes Triple Rwanda. Tugiye gutangira inkuru yitwa Amaraso si amazi. Duherukana Juliet asaba Honore ko bajijisha nk'abakundana, ko tuzi ko bigora abakobwa kubwira abahungu ko babakunda, aho aya si amayeri yaba afite kugira ngo akundane na Honore, dore ko bari banabanye neza akiri umuzamu w'iwabo. Honore yatangiye gukomeza gufata Agape nka mushiki we, akagerageza ibishoboka byose ngo amushimishe, bagasohokana, ariko akamuhamagara nka sister we, akamukorera utuntu twiza cyane abavandimwe bakorerana, ariko Agape we ukabona ntabwo abyitayeho, ukabona aracyafite intimba ku mutima. Juliet na Honore batangiye kwitanaho cyane, ibyari imikino byaje kuba urukundo rubiseriye. Juliet yisanze akunda Honore bitavugwa, ndetse na Honore nawe atangira kumukunda kugira basi akomeze kugaragariza Agape ko ubuzima bwahindutse. Imyiteguro y'ubukwe yarakomeje. Papa Agape na mama Agape bari bafite ikibazo cya Agape cyane. Bari bicaye bari mu rugo, mama Agape yari ari kunywa juice, papa Agape we yari yabuze icyo afata n'icyo areka, batangira kuganira. Mutware wanjye, ndabibona urahangayitse pe, ariko nanjye ni ukuri ndahangayitse. Ese uhangayikishijwe n'uko waba warongeye ugahura n'umuhungu wawe, cyangwa uhangayikishijwe n'umukobwa wawe? Mva madamu, nawe rero wikomeza kunyongerera ibibazo. Nahise amatanguka atanu. Oya, kuba wenyine uko namubonye si ikibazo ni ikihe, ahubwo ikibazo mfite ni Agape. Uriya mukobwa nabonye ari dieu, afite umutwe ukomeye cyane, ushobora kumuza isoni nkasiba nkarutanga. Oya mutware wanjye, humura bizasobanuka, nuko buri mukobwa wacu atarabyakira. Ikibazo akomeje kwinsista kuri musaza we yanga kumurekura, icyo nicyo kibazo ubundi gihari. Tubashingire zibe za nkuru z'ibitangaza zo mu bitabo z'abami ba kera, ibyo bikorwa. Kandi ikindi noneho umusore wanjye nawe yamaze kumenya ko ari mu rukundo n'umukobwa we. Urya mukobwa muto, uriya Juliet, uriya vuno no guteka no kwicara tukarya ku mafaranga tugatera imbere. Nta ibyo ngibyo byawe, izo inquiétudes zawe, je ne comprends rien. Urabyumva neza. Oya, ni ukuntu bigomba kugenda. Oya mutware wanjye, humura bizasobanuka, nuko buri mukobwa wacu atarabyakira. Abyakira iki? Natuze. Nabonye akazi hariya, nari umushoferi, ariko ubwo urabyibuka banzamura mu ntera. Nyir'ubwite kubera umuhungu wanjye hagira atya bamuhaye n'imigabane muri kampani. Urumva ayo mahirwe aza rimwe mu myaka 1000, ntayitesha hejuru ya. Aha wikomeza gutsimbarara ku butunzi. Mama Agape kuko nawe yahise abibona ko umugabo we nta kindi kimushishikaje uretse kugurana umukobwa we amafaranga. Gusa nta kundi bari kubigenza, bakomeje imyiteguro y'ubukwe. Junior yaje guhura na Honore, bahuriye muri parking ya kampani yo kwa Junior, maze Junior aramwegera. Honore, sorry ni ukuri kabisa man. I'm sorry kweli. Ewana, bya byose byabaye utazutwirukaho kuriya, ewana byari kuba ari ibisanzwe. Ewana kabisa nawe n'ubundi nagura nabyibaye, ewana kabisa nizere ko tubabariye kabisa, ubu tumeranye neza. Ewe ya Junior man, ntari kabisa tungese ndi gangster, ntari ibindi umusaza nta kibazo kabisa. Okay, ubu ngubu se uzanyita boyfriend nk'abandi bose cyangwa? Cyane rwose kabisa, ubu nyine uri umufamili, uri umunyamuryango nk'abandi bose, ubu nyine kabisa siko wanameze fresh kwe. Mbega ibyishimo, Junior na Honore bari batangiye kugirana ubucuti rwose. Anti wa Junior Jackie yari ari muri dushe ari koga, ari kumva indirimbo nziza cyane, nuko yumva mu cyumba indirimbo ivuyemo hasa nk'umuntu winjiye. Yagize ubwoba Atambuka gake gake, ahita akubitana na Juliet. Auntie, surprise! Nari nkuzaniye invitation. Junior yambwiye ko iyi invitation ari wowe ugomba kuyisoma bwa mbere. Wow, umva birantunguye! Junior agiye gukora mariage sana, ni ukuri. Ndebe n'uwuhe mukobwa rero? Wa mupapa w'inshuti ya papa, umukobwa we witwa Gape. Ndatekereza waba ukimwibuka. Never, ntibishoboka, ntabwo bishobora gushoboka na gato. Auntie Jackie yagize ubwoba bwinshi cyane, ubona ko atunguwe. Yahise yambara vuba vuba, ntiyigeze yibuka no kwisiga. Ahita afata imodoka, ahita yihuta ajya kuri kampani yo kwa Junior. Juliet byaramucanze, asigara mu rugo yibaza ibibaye. Twatunguwe no kubona Auntie Jackie atinjiye muri biro ya papa Junior cyangwa ngo yinjire mu ya Junior. Yahise yihuta yinjira muri biro ya papa Gape. No, papa Gape, ndakubujije. Agape na Junior ntabwo bagomba kuzabana, ni abavandimwe. Rero tukaba tubasaba ko mwadukorera subscribe kugira ngo dukomeze gusangira izi nyigisho zikubiye muri iyi nkuru.